twongeye kubasuhuza bakunzi bacu, bakunzi b'ikiganiro cyangwa bakunzi ba channel yacu kariyo Kamere TV Show. Uyu ni umwanya duharira ibiganiro by'ubuzima, tubagezaho ibintu bigiye bitandukanye nk'uko twabibamenyereje. Uyu munsi rero nitwifuje kubaganiriza ibiganiro bitandukanye nk'ibisanzwe. Niyo mpamvu hari abantu benshi bagenda bahamagara bitewe n'ikiganiro twakoze, kikwereka uburyo wateguramo umuti wagufasha kutarangiza vuba, ndetse n'uburyo ku muntu ufite igitsina gitoya umuti yakoresha kugira ngo igitsina cye kibashe kuba cyaba kinini cyangwa se cyakura kikanezeza uwo bashakanye. Bakomeje kumpamagara muri benshi, bamwe imiti barayibonye, abandi kubera ubushobozi ntibayibona, bitewe n'uko amafaranga ari menshi, ndetse iza no gushira, ariko indi yamaze kuboneka. Twifuje rero kuba twabereka uburyo wakora ubikoresheje ibimera, ukoresheje ibintu bikwegereye, ukabasha kuba wakwikorera uwo muti utarinze gutanga amafaranga menshi, wowe ubwawe ukabyikorera, ukabasha kuba washimisha uwo mwashakanye, ukabasha gukuza isex yawe, ubwo ndavuga ku mugabo, ndetse no ku mudamu akabasha kuba yagira amabuno meza kandi amabuno yoroshye bitewe n'uwo muti ashobora kwikorera. Urumva rero ni ikiganiro cyiza, ndetse turabereka cyangwa turabagezaho ubuhamya bw'umwe mu bo dukorana. Akenshi mugenda mukunze kugenda mubona turi kumwe dukorana, turifuza ko tubanza kubagezaho ubuhamya bwe bw'ubuzima, ubuzima yanyuzemo ndetse n'uko ubu ngubu bimeze, hanyuma nyuma y'ubuhamya turaza kubereka uwo muti uburyo ukorwa. Niyo mpamvu nkubwiye ngo ntugikure, reka muhe ikaze abanze abasuhuze ubundi dukomeze. Ndabashuhuje inshuti zacu, abari mu Rwanda, abari hanze, ba diaspora muri rusange, turabasuhuje. Nk'uko mubimenyereye channel Kamere TV Show inyuraho ibiganiro akenshi bishingiye ku buzima. Nanjye n'ubundi ntabwo ndi butandukire, n'ubundi ngiye kuvuga ku buzima nabayemo. Akenshi ubuhamya hari abo bufasha, cyane cyane hari ababa baranyuze muri ubwo buzima umuntu aba yaranyuzemo, hari ababa bari kubunyuramo, rero bikabatera n'imbaraga zo gukora ikintu, zo kwihangana kuko nta kidashoboka. Natinze rero amazina yanjye y'ababyeyi ni Nzabonimpa Charles cyangwa se Charles cyangwa se Karori mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ubu ngubu mfite imyaka 26, ndi umwana w'umuhungu wavutse mu bana 7. Ubu ngubu hariho 5, nkaba ndi uwa 3. Navukiye mu gihugu cya Tanzania, mvukira mu nkambi y'Abarundi bitaga Rumasi. Ubwo hari muri 1995, 27 z'ukwa 7. Bwari ku cyumweru mu rukerera 11:00. Nibwo nakandagiye kuri iyi si, nanjye mba ntangiye urugamba rw'ubuzima. Mu buzima wenda naba narabayemo aho ngaho muri Tanzania nibuka, nuko ntago byari byoroshye. Ntago byari byoroshye kuko abanyarwanda icyo gihe aho ngaho ntago bari babayeho neza. Bamwe bari barahungutse baraza, ariko ababyeyi banjye bo bagumayo, ari naho bambyariye. Uko kugumayo rero byatumye Abarundi twari tubanyeho muri icyo gihe bakumenyaga ko wowe wasigaye. Ubwo urumva yaba n'imibereho yaba mu buryo umuntu abamo bwa buri munsi byarahindukaga. Byabaga ngombwa ko twiga ikirundi cyane
kugira ngo bumve ko natwe turi abarundi. Hari indirimbo bagendaga baturirimbira zitari nziza ariko byo ntabwo ndi bubitindeho cyane, ariko aho ngaho ntabwo byari byoroshye, yaba imibereho ku giti cyanjye, yaba ari imibereho k'umuryango wanjye muri rusange. Byaje kugira igihe biba ngombwa bibiri kabiri nihuse turahunguka. Turahunguka ahantu ndi kwibuka, sinzi nkambi twaruhukiyemo, Nyakarambi, nkambi ya Nyakarambi. Aho naho byari ibibazo kuko ndibuka ko tugiye kuva aho ngaho Tanzania, papa yaragiye agura igikapu cy'amandazi. Icyo gikapu nicyo twajyaga turya mu muhanda, twazaga turya nyine amandazi gusa umuhanda wose. Turaza turuhukira muri iyo nkambi, hari abajura baratwiba biba buri kimwe cyose, ariko ndashimira papa rwose ko yaturwanyeho, ntabwo yigeze adutererana, abandi baterana imiryango yabo, ariko we yararwanye bitoroshye ararwana. Nihuse twaje kuza kavukire ya papa ni Nyagatare mu Mutara mu murenge wa Karama, ahoze ari komine Muvumba niba nibutse neza. Bari bafite ahantu hanini hanini, ariko urumva mu muryango wacu nitwe twahungutse nyuma tuje dusanga, kuko mbere ibi bintu byo kwiyandikisha ku butaka ntabwo byabagaho. Mbere mwaraturaga ko gatarani kwa runaka, iryo terambere ryaje nyuma. Twaje gusanga nyina ahantu bari bafiteho nyina abandi barahafashe. Ubuzima bwari bukomeye ku rwego rwo hejuru. Twaruhukiye kwa mukuru wa papa aho ngaho Nyagatare nyine mu murenge wa Karama, turaharuhukira baraducumbikira. Ariko ubwo ikintu cyo kurya twari twaratibagiwe, ikintu cyo kuvuga ngo wariye, izo ngizo zari nk'inzozi. Ndabyibuka neza ku bantu bazi guhinga cyane cyane ibijumba, iyo wagiye gukura ibijumba hari ukuntu ugikura kuri iriya migozi, twatuntu niba twitaye utujumbajumba ukaducuka tujugunye, utwo nitwo twagendaga duhiga ku bantu bakwiye ibijumba akaba ari two turya. Ariko nanone papa ntabwo yabaga aryamye, yahoraga ashaka ni gute umuryango wanjye wabaho. Byaje kugera igihe aho ngaho kwa mukuru wa papa baratwirukana. Bakimara kutwirukana, leta yo kabyara ibigize gutya ihaye papa umudugudu. Mukumuha umudugudu ubwo hari ndibuka byari metero 20 kuri 15 ndakeka. Papa aragenda yubakamo inzu bita icyo gihe bazitaga burende, ubu ngubu zaracitse. Burende yari inzu washingaga igiti, nawe ugashinga igiti ukakigonda ugahambirira hagati, ukagenda usakaza ibirere by'insina. Aragenda arayubaka, ariko icyo gihe nk'uko mubona nambaye akagashati nabyumvaga nk'inzozi. Njye najyaga mvuga ati bura ningera mu ijuru nibwo nzambara, kuko icyo gihe ntago nambaraga. Njye nambaye umwenda mfite imyaka 7, urumva ntago byari byoroshye. Nambaye umwenda mfite imyaka 7 kandi nabwo nambara umwenda mama yaranguriye, yarawuguze desa wari umupira, yarawuguze 200 ari umupira gusa. Ubwo bandi babanga mpanga amakariso ngama ngumwana ngama pampa ngikweto, izo ngizo zari inzozi. Muri urwo rugendo papa urumva nawe ubwe ntago byari bimworoheye. Ubwo urumva niba umwana atambaye umubyeyi wa nyawo we nta nubwo we nta nakantu na kamwe yambaye. Muri urwo rugendo byaje kugeraho duterwa n'ikintu bise imbeba. Hamwe waryamaga imbeba zigutaruka zigutaruka zigutaruka, kandi nanone aho kuryama urumva twaryamaga hasi buri buri hasi hasi hasi. Turagenda turwara amavunja, turwara amavunja, turwara imbaragasa. Icyo gihe ntago byari byoroshye habe na gato. Ubwo urumva mama we tayari we yari yaramaze kuba nk'umusazi, yaramaze kwiyakira avuga ati se ubuzima bizagenda gute. Mama na papa bajyaga bajya guhinga
kugira ngo babahe igitoki. Urabona ibi bitoki benga bengamo inzoga bibisharira bo bajyaga kubihingira kugira ngo babizane tubiri nta munyu nta mavuta najya ari ukubitogosa gusa ukarya. Hari ubugari bita ukacarara, ni ubugari bw'amasaka, amasaka aya masaka y'umutuku. Ubwo bugari iyo twabubonaga twabaga tubonye inyama, iyo twabubonaga twabaga tubonye inyama. Ndabyibuka umunsi umwe papa byari byamucanze aragenda ajya guhiga wapi biranga, byageze aho ajya gutega byibuze n'amafuku ngo arebe ko twarya n'amafuku, akayifata nka rimwe mu kwezi ariko ukayirya ukavuga ati tukama mbaya mbaya ndayirya. Ubwo iyo wagiraga n'umugisha nyine ugatsitara no kuri izo mbeba zatarukaga gutyo ushonje, ubwo namwe murabyumva washitukaga nyine wayitogosheje cyangwa se ukayotsa ukirira nyine ubuzima bugatambuka. Nirutse gato byageze aho papa we biramucanga, imyenda ye iracika ishiraho, amapantaro aracika ku kibuno, nawe nk'umwana ntago byagushimisha kubona papa wawe imyenda yaracitse. Yakwicara bikagenda mu buryo hamwe yicaraga yimunyamunya kugira ngo byibuze abana be nabo batabona ko imyenda yamucikiyeho. Ntago byari byoroshe. Byageze aho papa aravuga ati rero mureke njye kubatangiza ishuri. Icyo gihe nta mafaranga batangaga ishuri, ibuke nta mwenda mfite no kubona iniforume nabyo ni ikibazo. Baragenda banangiza ishuri rya mu wa mbere, ari umuhanga nzi ubwenge ariko ikintu nari nzi cyane kwari ugushushanya, nkaba nzi n'ururimi ko kuva na kera njyewe naragerageza kuko byajya, kuko njye nari nzi ko nari mfite inzozi zo kuzajya i Kigali ariko nkaba nzi ko abantu babi Kigali batavuga Ikinyarwanda, nkaba nzi ko bavuga Icyongereza gusa. Ndavuga ati rero uko byagenda kose ngomba kwiga Icyongereza hasi hejuru, hanyuma njye Kigali nanjye njye kwiberayo. Narize nihuse, ntabwo byari byoroshe no kubona iniforume nabyo byari ikibazo. Twajyaga ku ishuri twambaye ibirenge. Icyo gihe mama yaguraga ikayi cyangwa se papa imwe akayikatamo inshuro eshatu, ubwo njye natwaragaga ikarine kandi ubwo nkayigiramo umwaka wose, ntabyo kuza uvuga ati ngo yashize cyangwa bayinyibye. Ubwo baguraga ikereyo imwe bagaguha n'agakarine n'utubage two kwa muganga ukakigana umwaka wose. Ntabwo byari byoroshe kandi none abantu ari nako baduseka, ari nako bavuga ati se aba bantu bite, aba bantu bite, aba bantu bite. Ariko aho ngaho hari Imana itureberera, hari Imana itureberera muri ibyo bibazo byose, muri ubwo buzima bwose twagendaga tunyuramo, habaga hari Imana iri kutureberera mu bibazo byose twagendaga tunyuramo. Narize ndakomeza ngera mu wa gatandatu ndatsinda, ari nako na mushiki wanjye nawe atsinda ndetse na mukuru wanjye, ariko nyine bwa bushobozi bwo kuvuga ngo batujyanye mu mashuri wapi. Yamani tureberera babashizeho na izi nine. Nari mfite amanota meza pe, najya mu kigo cyiza ariko njya kwiga muri nine. Njya kwiga nine y'ahantu bita Gikagati, groupe scolaire ya Gikagati niba nibuka neza. Naho ndatsinda nibandaga nanone ku rurimi bita Igiswahili, kuko nanone numvaga ko mu bihugu bikikije u Rwanda bose bavuga Igiswahili. Nkavuga ati ninge Kigali aho bavuga Icyongereza bikanga, nzajya muri Uganda bavuga Igiswahili, cyangwa muri Kenya, cyangwa nje muri Congo, cyangwa nje Tanzania, cyangwa si Burundi. Ubwo bikantera umuhate wo kwiga Icyongereza ndetse n'Igiswahili. Byaje kugira igihe
ngera mu wa kabiri ngeze mu wa kabiri ubushobozi urumva bashizeho muri 9 ho bishuraga amafaranga ko nge ndumva twarishuraga ibihumbi 7 mu bihumbi 7 ariko yari yarabuze nyine umve no kurya byari ikibazo icyo gihe hari ro zani forme bita kaki na twatundi twa karokaro eh ababyeyi baragenda bakakurukugurira runini rumeze nk'ipano kaba urunguru zarwigana mpaka ariko ndabashimiye ndakomeza kubashimira baracyariho aho bari Imana ikomeze ibatize uburame byageza aho ngeze mu wa kabiri biba ngombwa ko nsubira kuri cya kigo nizeho primaire groupe scolaire Mutumba aho ngaho iri muri Gatunda mu murenge wa Gatunda abarimu baho nabo ndabashuhuje ariko muri icyo gihe byageza aho bitewe n'ubuzima nge nari mbayemo na nareba nubwo abandi babayeho nyine ntangira kugira ryahunga abantu ntangira kuvuga ati se bundi ibintu by'amashuri ndi kwiga ubundi ngiyewe ko ntazigera njya ku kigo cyiza ko ntazigera ubundi bizagarukira ariko nsubiye inyuma gato urumva umusaza yageragaho yabona udufaranga atangira kubumba itafari agenda abumba itafari ari naho ahita ashyiraho nyakatsi hejuru asakaza byabirire n'ubundi aravuga ati nzajya ngenda nimbona ibyo bati ndishireho ariko turebe ku buzima bwahinduka icyo genza kwegera mama naringiye kujya mu wa gatatu ngira mama namwe ati mama ngiye ururimi namaze kurumenya icyongereza ndakize ngiye kwiberaho mu bazungu ugurumva mu bazungu hari ikigali ngiye narinzi ko ikigali nta hantu na hamwe hari ubutaka hose ari sima gusa hose ari sima n'imisozi yose numvaga barayishyize hose ngira mama ati mama mbabarira basi ariko papa we yifuzaga ko nakomeza kwiga n'ubundi agakomeza agahanyanyaza ngira mama ati rero mama mbabarira ngiye ngende ubwo nagiye mvunagura wenda ubutaha tuzaburambura byanyabyo mama arambwira ati se wa muhungu we urajya i Kigali murebe araba bari abazungu nta papa wawe nta mama wawe nta so wanyu nta nyoko wanyu uraba ugiye gukora iki ko nta muvandimwe wawe n'umwe ubu i Kigali nawe ati mama abazungu babaho neza kandi n'abana beza ngereka njye i Kigali nibashaka bazambwire njye mba mbafurira ariko mve muri iki cyaro nari umuhanga mama arambwira ati rero urabona n'ubundi no kukwishyurira byaranze umaze igihe wicaye igendere urumva nagiye mama ari wubizi gusa ndangije fata agashati nari mfite fata n'agakweto nari mfite fata n'aka kabaga ka Bob Marley bahekaga urumva Imana yari imaze kugabanya imisongo urumva mfite agashati mfite na boxer cyo gihe nari maze noneho kumenya no kwambara ikariso izi za mwana w'umwe nibwo zari zimaze kuza iyo wabuyambaye wabaga ukazi ntega imodoka nta muntu nari nsanze uretse ko numvaga ko hari umuhungu bitaga Kayitare numvaga iwaba ari natwari twariganye fata nimero yo ndavuga ati ningira i Kigali ndamuhamagara ntaga azabura umuzungu ampuza nawe hanyuma ndebe ko ubuzima bwamera neza ubwo mu gufata imodoka nahise nyurana n'uwo Kayitare Kayitare ataha mu rugo nanjye nzi i Kigali ngeze muri uyu mujyi ndebye ndavuga ati karabaye ngeze nyabwo mbonye abantu uburyo banyurana mugira ubwoba ndavuga ati noneho kambaye ariko uburyo umuntu wanyuze mu ishuri uko byagenda kose nta ka kandi ntago kiburira kuko yanyuze mu ishuri nahise ngura amayinite aho ngaho niyemeye kuri za tuvugane nari mfite agatelefone k'agatushe gatoya mama yari yamaye ariko kari kashizemo umuriro nanga ijana kuri tuvugane shiramo ya nimero ya Kayitare muhamagara ngo ati natara tari kujya aho ngaho hari ahantu bita mu Gitega atijya mu Gitega urabaza ntago wabura n'umuntu kwasi ngize umwaku burira naruhukiye hano ku isoko rya Kimisagara burira mbona baba polisi ariko ndebye mbona baba bazungu numva bose bari kuvuga ikinyarwanda ndavuga ati hano ntago ari Kigali ngeze ntago Kigali bavuga icyongereza gusa
Kigali nta bitaka nari maze kubona ibitaka ndavuga ati wapi ntagariho njahara kimisagara mbona ba polisi mbona bapanuye nimo ndavuga ati noneho kambayeho bajya bandi bankavuga ati noneho ni ngiyewe baje gufata ndabigenza gute mba ndebye umuntu ku ruhande ikigali kintu cyose no kwishura nashatse kujya mu bwiherero ngura duhijana ndavuga se kuki ngiyewe iwacu se kibyo ngibyo bitaba ti hano nyine wageze ni ikigali urayatanga ukayatanga washaka kwihagarika ukayatanga kwa kundutira umuntu amayinite ati wamaye amayinite nkavugisha umuntu aturama desa ndavuga tubuzima kugira umuntu azabubemo ni ibibazo ndangije nzamuka ku ntaraga kuri umuhanda wo ku ntaraga ndeba ahantu hari depo y'amakara mbonamo umutipu usa nabi nubwa mbere nari mbonye ahantu bagurisha amakara nge nararebye mbona ari gusa nabi ntambwira si ibintu uri gucuruza nibi ati ni amakara amakara se bwoko kibakoresha ati niyo batekesha nyine niyo nizo kwizina ndavuga ati karaba ndavuga se ko mfite agatelefone hano kubona bumaze kwira polisi hano mutekereza uko byagenze wambare tukararanamo hano hanyuma ejo nkazinduka nirwariza arangije arambwira ati nta kibazo ako gatelefone ndaguha ibihumbi bibiri numva noneho mise mbumukire muri Kigali ndavuga ati ubu ngubu noneho ahantu hose ndajya ninjira ndajya nishura ndaryamye mu gitondo bukeye ndavuga ati kansubire Nyabugogo Nyabugogo ndahagenze ngenda ntimbira ariko mbungira ntaza ahantu nta muvandimwe n'umwe urumva na telefone nayigurishije sindi ubone nuko ndi buvugishe mu rugo ndavuga ati noneho kambayeho ndagije mba ngiye ku isoko ryo rya hano ku muhima bari batararisenya ntimbiramo mbona umumama ndamwira ati se mama bimeze bite bamwitaga mama Kennedy nawe ndamusubuje ahantu ari arambwira ati amakuru ko usa gutyo ariko urumva nasaga nabi nasaga nabi yaba mu mutwe yaba n'imyenda umva naraye mu makara nagize ute ndamwira ati rero iwacu ni hano na hano byagenze gutya wambare ukanshakira akazi ati nubwo kaba ko mu rugo nkajya nkumese arambwira ati ushaka najya nguhemba ngaye ko nanjye nshaka umukozi ndamubwira ati uzajyemo ibihumbi makumyabiri arandeba araseka ati makumyabiri makumyabiri si hano ni muri biro se uzaba ugiye gukora arambwira ati nzajya nguha ibihumbi bitandatu ku kwezi nuyakorera uyakorere nutayakorera birangiye ndangije naravuga ati tugende ahubwo ntangire nkore ariko urumva nta kintu sinari nzi guteka no kumesa sinari mbizi sinari nzi gukoropa iwacu nta sima twagiraga sinari nzi guteka iwacu ntitwatekaga ubwo niyo wagiraga imana ni rimwe mu cyumweru cyangwa se kangahe mba ngiyeyo ngezeyo nsanga wa umugabo wari mu rugo yari yatashe nsanga yatetse barafite umwana umwe bita Kennedy umugabo andebye ahita nawe anyikundira ambwira ati banza ujye muri dushe ndagenda ndoga ubwa mbere nari ngiye kogera muri dushe ubundi wacu twaridumbaguzaga ukagenda ukidumbaguza cyangwa se ukoga ibirenge ukaryama mba nduzi ampaye amavuta n'ubwa mbere nari mbonye amavuta ngo umuntu yisize amavuta ndavuga ati ahangaha abandi b'abazungu ahubwo ntangiye guhura nabo ama n'ibiryo noneho ampaye ibiryo bihumira ku muri ariko ampaye n'agafiriti narabiriye numva imosiyo ziraje ndarira andebye tse ni ukubera icyo urizi ndamubwira ati ibi biryo biraryoshye atangaho umanza ari mu ijuru kuko najyaga numva bavuga ati ibyo tutabonye mu isi nibyo tuzabona mu ijuru kuko ari ubwa mbere nari mbibonye n'amarira amanuka numva imosiyo zanyishe arambwira ati ngaho genda ujye kuryama ndavuga ati noneho mba ndaryamye burya iyo wariye neza umeze neza urota neza ariko iyo ushonje ni hamwe urota inka zikwirukankana ukarota uri guca mu bintu by'imisozi ako munsi nararyamye numva ameze neza ariko sinkamenye ko urugamba rutangiye kuko yabonye ibintu byose binaniye arambwira ati uzajya uvoma injerekani 12 ku munsi 12 nazivanaga he nazivanaga hano mu kiderenga hasi ku magaraje nzizamura hejuru ku musozi ndavuga ati noneho kambaye ubwo najyaga kuryama ari ukwikubita hasi ubwo kubyuka mu gitondo kumesa kwa kubera no kuntu nabimenyereye biragenda birantunda ariko ndabikora nkuru kwezi kumwe amibye 2600 mpita menyana n'undi mu bihungu wakodeshaga muri izo nzu bita Jean Paul ahita ndangira kwa bene wabo ku mujepe
kumujepe indera kuri 15 arambiye tetegure bazaje baguhemba 15 eh ndavuga ati mvuye kuri 6 ngiye kuri 15 sawa tuba tugiyeyo tugiye noneho kumujepe go ahantu byahumiye kumurari bandaje kuri matera metere 2 kurebye kugitanda kimeze neza gihumura ndavuga ati witeka we ugabanyije imisonga ariko sinkamenye ko nanone urugamba rutangiye ndahakoze ho bari barambiraga ati nzajya nkora mu busitani ntekera abana ngore n'amasuku aho ngaho mu nzu mugore we nawe yakoraga muri banki nkuru y'u Rwanda urumva bari abakire ariko ugurumba muri icyo gihe ntangiye kumenya umugi ntangiye kumenya umugi barantuma hepfo kwa mirimo nkamanuka barandi ndagiye murange muri ramabuja muri icyo gihe subiye inyuma mugiye muri rangaho ku isoko ugurumba ntangiye no kumenya kwambuka umuhanda kurumva wenda nabikina nanyuzemo gake hari umunsi nirwaga mpagaze nabuze uburyo ndi bwambuke nashiduka ibiryo mbisubiranye hehe mu rugo ngeze aho ngaho ku mujepe nahakoze icyumweru kimwe barande baravuga ati rero wowe nagiye ibintu wabishobora kuko ntabwo nari nzi gukata indabo ubusitani sinari nzi kubukoramo ahubwo nashidukaga indabo ari nazirindwi kubira ko ntabyo narinzi ntabwo nabikuriyemo sinari nubwambi nari mbibura baraje bambi 2007 baravuga ati genda noneho numva birandenze mita nsubira mu rugo Nyagatare ngeze mu rugo Nyagatare nsanga nanone buracyari bwa buzima papa arambwira ati nyine ntakundi ngwino wicare wongere kubitwe ndavuga ati wapi nongera ndatega kuko mu rugo heri bitoki nshaka ahantu muri gitoki n'ubunyobwa ndabizana nsubira ko wa mutipe bita Jean Paul mu kuhagera ubuzima bwarandiye ku rwego rwo hejuru kurenza ubwandiye mbere bwarandiye ngeraho nifuza no kwiba n'ubwami nari mbitekereje uwo Jean Paul arambwiye ati rero ukuntu bigiye kugenda twebwe ugiye kujuca hano nange nce hano turebe umuhiga umuntu ari butana nawe yari yarakubiswe kubera ubuzima kagatoki nazanye twakariye kashize bunyobwa bwashize nari nazanye nifu y'ubugari twajyaga duteka igitoki tugakuramo ya mazi tukarisha ubugari birangije arambwira ati nusanga hano batekeye hanze uteruri safuriya nibirimo byose uze twirire ariko nagenda nareba nkavuga se nk'ubu ngubu nyiteruye agasohoka kamfata none uko banyica nataha nta kintu mfite ubwo nawe akankubita inkonja kanwa birangije umunsi umwe arantwara hari agahanda k'igitaka kari ruguru mu kiderenga ruguru arambwira ati tugiye kuniga abantu tu umuntu nahanyura afite telefone turamuniga tumwaka iyo telefone turayigurisha hanyuma tubona amafaranga abantu bahagera ngiye nkagira ubwoba nkiruka ubwo urumva nabwo akandaza hanze kandi urumva aho ndi ni mu gipangu kibamo ba mama Kennedy ubwo urumva nabwo kuko nabivumbuyeho ngo ngiye ahandi baravuga ati ntabwo twakongera kugukoresha wabaye umwana mubi ndangije nambara igipira cy'imbeho nari mfite nzamuka nazengereye nzamuka uyu muhanda uturuka Nyabugogo ujya Kimisagara ku isoko ngenda ntembera ariko urumva nshonje maze nk'icyumweru ntarya ndangije masanga ugeze hano ku rusengero rwa Saint Pierre hano ku isoko urusengero nyine rw'abakatolike nkubitana n'umugabo witwa Gadi ngira abakunzi Gadi uwo twari duturanye ariko ntabwo twavuganaga cyane gusa nari muzi ambonye nawe aramenye yaravuye gusenga ku rusengero rwo kwa Jado muri Israel ambonye aramenya narahindanye urusatsi guse nta koga ntaki nuka angirira umwara wati subwo kwa Pawulo wowe ati yego none se hano byagenze gute ndabimutekereza ubuzima mbaye marambi ati noneho bwari kuwa gatandatu ejo ku cyumweru uzaze kuri uru rusengero tuhahure nguhuze n'umuntu yagufasha ndataha nagiye ntarwiyambitse ngenda mita nuga nanjye mu gitondo saa 2 nari mpageze bafunguye mpageze ampuza n'umumama ndamushimira witwa Mama Jolie
mama Jori ndamushimira rwose. Icyo gihe nitwaga nubundi Karori, nzabona imasharire. Umama arandeba narifite n'igikapu arambwira ati rero ugiye kuza kuba mu rugo. Ndavuga se bibaho? Ati yego, nzagufasha ubu mwana mu rugo, nzagufasha buri kimwe cyo nibiba ngombwa uzasubire no mu ishuri. Numva nyine mpuye na marayika. Ndangije ahita ntwara mu rugo. Yari afite umugabo witwa Niyonizeye Eric, ari naryo zina naje guhita mfata. N'ubu ngubu ari ryo nitwa Niyonizeye Eric. Ryavuye he rero? Narahageze uwo mugabo mama Jolette ambwira ati se tukwite nde? Nasanze Eric yatetse tukwite nde? Ndavuga ati mujye munyita Niyonizeye Eric. Nano bikubitana nuko n'umugabo we ariko yitwa mama Jolette ambwira ati wapi shaka irindi ryo ni ry'umugabo wanjye. Umugabo ati rata nibyo nibyo byiza tunitiranwe nibyo sawa. Turabana aho ngaho mu mwana mu rugo. Yari afite abana batatu, Christian, Jolie na Aleluya. Bigeze aho gihe papa Jolie ahura n'impanuka arapfa. Kakimara gupfa bagati rero nyine nzakomeze n'abana banjye n'umugore mubane neza. Ariko nibwo urugamba nanone rwari rutangiye. Aho ngaho nanone ubuzima ntabwo bwabaye bwiza. Kurumva wasaga nk'aho adufashije yari agiye, tugiye sasa ngo dutangire urundi rugamba rwo kwifasha. Byagenze bite? Byageze aho mama Jolie amafaranga akabura, inzu twaba turimo irimo, inzu twabagamo biba ikibazo no kuyishyura. Twabaga hano n'ubundi Kimisagara munsi y'amashuri ya Kabusunzu. Imwe na imwe bakaduha amapiri ya ve, nanjye nabireba nkabona ni ikibazo, kurya bikaba danje. Tugeraho nihuse tukajya ducuruza imineke. Njye nacuruje imineke agataru naragacuruje kubera iminsi. Mbwira mama Jolie imineke ikajya ituruka Ikibungo akaza njye nkayitara. Hari ukuntu utari igitoki utanagikasa, ugakata kiriya gitumba cyo hasi ukagicukura ugashyiramo umunyu ugafundikira, kimara iminsi mike kigahita gisha. Nkajya nyikorera mu gataro nta nubwo aribase, nkajyana ku gataro hano ku isoko rya Kimisagara bakayirya, tukaza tukabaho, inzu tukayishyura, abana bakamera neza bakiga. Twarangiza ku munsi w'igifungo ku Bayisilamu muri mwezi Ramadhan, imineke nayishyiraga mu ibase nkajya hano ku musigiti w'i Madina, nkatirika ari hanze igihe cyo kurya. Nabwira umuntu ati ndebeye ninjira mu musigiti nkagenda nkafutura nkarya umuceri, narangiza umuneke nawe ugurishaga ijana, nawe twawuranguye nka 30 cyangwa se 40. Urumva harimo amafaranga abashehe bakanyikundira kuko kuhacuruza hariya ni no mu mujyi wa Kigali. Abashehe bakavuga ati ubwo duhe umushehe umwe akaza, abayisilamu ni abantu beza, kaza akavuga ati yibase yose ni amafaranga angahe? Nkavuga ati ni 10,000. Ati ndaguha 15. We hagarara hano. Umuyisilamu winjiye wese fata umuneke, fata umuneke, fata umuneke, ugenda ufutura ufutura ufutura. Nkavuga ati witeka we urakoze. Kandi none ntibanyibagirwa, haba haje ari ukuntu batangaga n'izo mpano n'ishyi, nanjye bakati hari umwana w'umuhungu ucuruza imineke hano i Madina rwose nawe reka tumwibuke. Nabo ndabashimira. Byaje kugera igihe nyine ubuzima burahinduka, biba ngombwa ko mama Jolie yimuka ajya kuba Inyamata. N'ubu ni hari kuba aenda mushimiye ajya kuba Inyamata. Agezeyo urumva ntabwo twari tukibanye, ntabwo twari tukibanye. Natangiye none guhiga ubuzima bwanjye sasa bwo kwikodeshereza. Aho niho ubuzima bwo kwikodeshereza bwatangiriye. Ariko dusubiye inyuma gato, mama Jolie yaje kuntuza inzira y'agakiza, bya bindi byose by'ibigare nagenderagamo, za nzira mbi zose. Urumva umuntu udakijijwe ntagabura ibintu bibi. Ndagenda Pastor Jado arambatiza, ntangira no kuba umukorari, ubu ndi n'umuririmbyi, nkajya ndirimba mbumurida kuva 2013 na kabiri
ndakomeza ngendera muri iyo nzira ariko mu majoro akimara kugenda ntangira sasa kwikodeshereza ntangira kuzunguza imyenda muri uyu mujyi wa Kigali bakamfata ngaho kwa Kabuga nyine ari ubuzima bushaririye ku rwego rwo hejuru byaje kurangira gute byarangiye inzu niko nakodeshaga nayikodeshaga ibihumbi 17 ari agashamburete kangana gutyo biranga mbona wapi ndanje ndavuga tuvugana ngiye ngiye muri Kenya ndafata nari mfite udufaranga 40,000 icyo gihe imodoka yavaga yahagurukaga hano nyabwogo ikagera Mombasa ari 37,700 gutyo nari mfite 40,000 ndavuga tubungiye Mombasa ko byagenda kose ko banajyaga numva amakuru bavuga ko hari yukoze ubuzima ubugenda neza yukoze nyine ibintu bimera neza ndavuga tubundagiye nari mfite akuma k'injugune naraguze 50,000 mita nkagurisha baramumbya bama 25 nyine naho nakurizo 40 ndaje ndatega imodoka iranyambukana nateze modern cost niyo nateze ariko mu mutima mvuga tahantu ngiye ariko mwibuke ngiyewe mu mashuri nigaga nibandaga ku Giswahili nkibanda no kucyongereza naragiye imodoka induhukiriza Mombasa mu gace bita Ardina mvamo ndareba ndavuga ati none ukambayo kuko numvaga ko ninduhukira Nairobi Nairobi numvaga makuru ko umuntu rwose banakurya bakakurya cyase bakakugurisha ndavuga ati wapi ngiye kujya Mombasa none numvise ko ubuzima ariho buri gutangira ndebe ko nange nakora ngeze Mombasa ndahareba yamana igira neza sinzi kuna ndi kureba gutya numva umuntu avuze ikinyarwanda ntabazo ni wasanga nyiri Kigali ndamwegera ntabazo uri umunyarwanda ati yego ntabwo ati unange ubutuvuga reba na baga ndayifite nibwo nkiva mu Rwanda ngeze hano cyuje bari banabyoroheje barabyoroheje nta kugendera kuri passport ari iranga muntu gusa ndagenda ndikingiza byangombwa mbifite ndagenda umuntu anjani aho yabaga bamwitaga Emile arambwira ati rero ni hano gutya nabatse wanshakiye akazi yacuruzaga amandazi aho ngaho muri Mombasa arangi ndambwira ati mbaro ndangira akazi dore naje hano muri Kigali nje gushaka hano muri Mombasa nje gushaka akazi ndakwingije nshakira akazi arambwira se ko ncuruza amandazi waje nakugurira indobo hanyuma nawe ukajuzunguza amanda nawe se ko wabonye ko iwacu bijunguje nawe bagufata hano ntago bagufata aravuga ati hano ntago bigira hano rwose nubwo wabigenza gute nta kibazo ndavuga ati aho ni sawa amanda aza akayakora arambwira ati rero irindazi uzajya urigurisha amashiringi 10 natwara amandazi 200 ngira ni imana ko nigira ni igikundiro baba nyakenye barankunda rwose turuzuza nkajya nubwo amandazi nkajya ngaruka tugakutu none turakuba dukora menye ndangije ariko nanone ari bwo urugamba rutangiye aho muri icyo gihugu ari nako bakugirira n'ishari burya nta kuntu iyo uri umunyagihugu kabona umuntu utari umunyagihugu ari gutera imbere kukurenza ishari ntago ribura mu kiremwa muntu batangira kutugira ishamba inzu twabagamo twayishuraga amashiringi 200,000 yari ari shamburete tukarangura amandazi tukayakora dushaka no kuzakora ifurungo tye dukora imigati ariko nanone muri icyo gihe numva ndi gukumbura mu Rwanda urya ahantu hose uba atari iwanyu Mombasa harashuha ku rwego rwo hejuru twararaga hanze cyangwa ukarara urangaje umva nkumbuye wa none hano twabaga hari mu hegereye ikibuga cy'indege cya Mombasa neza Rwanda yanyuraga hejuru gutya nayibona nkumva nkumbuye mu Rwanda 2016 2017 dutora amatora y'inahaba ndumva muri Kenya yabaye kuri 7 naha kuri 14 ndumva sinibuka
abanyakenya baravuga ati mwebwe ubu wowe uzunguza amandazi tuzagucoma tuzagucoma tugutwike n'izo ndobo zawe nayo mandazi yawe avuga ati none nkumva ngize ubwoba none nakurikira amakuru nkumva ko bibiri karindwi higeze kuba amatora muri Kenya abantu bakigaragambya bakicana bakagira avuga ati baza umva umutwe bazahukura ndaje ndavuga ati se ubundi wakwisubirira mu Rwanda ndaje nshaka amafaranga muri icyo gihe hari umukobwa twakundanaga umukobwa nkajya mwereza amafaranga avuga ati raya amafaranga yenda ntago ndi kuvuga izina dore ko yanashatse ntago izina ndi burivuge ariko ari yizi nkamwereza amafaranga bataye amafaranga yashyire kuri konti nzaza nite twikorera ubukwe twibanire ati nzamara y'umwaka umwe mite ngaruka amafaranga nkayohereza amafaranga nkayohereza amashiringi nkayohereza ndangije mu kugira inaha sanga ngo amafaranga ngo yarayariye yose yarayamaze ndavuga tuwite ndavuga ati ni wowe unkoreye ibi ngibi nkawe nka shehe twapangaga imishinga ni wowe arambwira ati rwose mbabarira ariko Imana dukorera izaduhereza andi mafaranga ati iyo Mana yatumye urya amafaranga umuntu atayakoreje n'icyo yesha ntabwo iyo ngiyo ari Imana ndagukatiye ndamukatira nkomeza ubuzima bwanjye ariko urumva nkigera inaha mu Rwanda nazanye amafaranga nzana na buri kimwe cyose naraje ncumbikirwa n'umutipe bita Fabrice twasenganaga ducurangira ngo ku rusengero tangije akimara kuncumbikira sinze ukuntu nagiye muri dushe ngarutse zanjye inzira yafunguye arambwira ngo ngo batwibye igikapu ibyangombwa amafaranga buri kimwe cyose barakiye ndavuga atari kwiyi ni inyatsi cyangwa ubwo n'urundi rugamba nanone rwari rutangiye urumva nta byangombwa nta mafaranga byibuze ngo nanasubirayo wapi ndavuga ati kanze nongere nkubitwe birangije menyana muri icyo gihe urumva nari naramenyanye n'undi mutipe bita Fisto n'ubu turabana turamenyana iwabo baranyakira na kubera ko nta hantu nari mfiteho kuba nkajya njya kuba iwabo nabona ayo mafaranga nkagura agakoresho nkagura itasi nabona amafaranga nkagura itasi nabona amafaranga nkagura ifoka nkagura ikiyiko nabona amafaranga nkagura akamatera k'agasempure ariko ngenda mbibika kugira ngo ndebe ko nazongera kwisuganya gusa narahiye ko ntazongera kuva muri iki gihugu ko nzajya mpava ari uko ngiye gusura nkahita ngaruka mu gihugu cyacu ubwo urumva naho naho mama Fist umubyeyi nawe ndamushimiye nawe ntago byari bimworoheye kununga atunga ndetse n'abana we n'abana be ariwe papa ariwe mama nawe ahari nawe ndamushimiye yaramfashije ku rwego rwo hejuru byaje kugira igihe nkansubira mu bintu byo kuzunguza nkajya njya guhiga ibiraka ko ibintu byo gukoresha amaboko n'iby'imbaraga byari byarananiye ariko ngerageza gukoresha mu mutwe ninjira mu bintu byo gukina amafilme ari nabyo muri iki gihe wenda nubwo bitaraza ari nabyo nari ndimo gukora Fisto turabana ntabwo byari byoroshye ari nako tujya aho ngaho ku rusengero dukora umurimo w'Imana turirimba ariko twanataha kurya bikaba ikibazo twavuga ati se Fisto tuzajya gutesha mama ko ku mutwe bihanga umwe njya kwikodeshereza sasa Fisto nawe araza turakomeza turabana twagira Imana twasura abantu ko twari abaririmbyi batugaburira tukavuga tuwiteko uhabwa icyubahiro waririmba bagupfunyika n'ibyo bibiri ukabibikwa avuga ati ahangaha nzayishura inzu wakura ku karaka wabona gutya ukavuga ati uwiteka uhabwa icyubahiro tubaho muri ubwo buzima tubaho muri ubwo buzima tubaho muri ubwo buzima Imana igenda iturinda iturinda hari nabyo wenda hantu nasoreza wenda mu buzima mbayeho muri iki gihe ubuzima burya ni urugendo ubuzima ni urugendo kandi ubuzima ni hasi hejuru
uyu munsi wabaho neza ejo ukabaho nabi, uyu munsi wabaho nabi ejo ukabaho neza. Ikintu dusabwa gusa ni ukwizera ndetse no kwihangana, nta kindi, kuko nta wumenya ngo ejo bizagenda gute uretse Imana yonyine yaturemye. Ubu tuvugana nubwo wenda nta bushobozi muri ubwo buzima bwose nagiye nyuramo, nubwo wenda nta bushobozi mfite, ariko ndi no mu rugamba rwo kuba nagira ute nanjye nakubaka umuryango wanjye, nkashaka nanjye nkubaka umuryango wanjye, nanjye nkitwa papa, nanjye nkagira inshingano. Kandi burya kuba umugabo ntabwo bigendera ku myaka, kuba umugabo ni inshingano uba ufite. Kuko urumva njyewe navuye mu rugo mfite imyaka 13, ubwo urumva muri ubu buzima bwose mbumazemo imyaka yindi 13. Muri urwo rugendo rwose ntabwo nigeze mpfa, sinigeze ngira nabi, sinigeze mvuga ati uyu nguyu turamufunze ku bw'ibi byaha runaka. Oya, n'ibyagiye biba byose byari impanuka y'ubuzima, ari uguhiga imibereho kugira ngo umuntu abeho. Ubu ngubu ejo bundi tariki 7 z'ukwezi kwa 10 ndumva mfite umurenge nzajya mu rukiko, ubwo urumva hamwe n'Imana ibintu bizajya bigenda byoroha. Kandi ntabwo wategereza ngo nzashaka ari uko namaze kuzuza ibingibi oya, kugise ubwo ibyo bintu bishobora kuza ubifashijwemo n'umufasha wawe, mu gihe Imana yaguhaye umufasha mwiza. Nashere wanjye musuhuza ahantu ari, Imana ikomeze imurinde. Ndumva igice cya mbere cy'ubuzima bwanjye twakigarukiza aho ngaho, tukazongera tukaganira, hanyuma na support yanyu rwose ikomeze iza. Ubundi Imana iduhana umugisha. Okay. Ubuhamya bwawe ni buremure kandi ni ubuhamya butoroshye, ni ubuhamya bw'ubuzima buri wese yakumva akumva arababaye. Ariko hari akabazo gatanu nashaka kukubaza, nyuma yo kuba waravuye mu cyaro ukagera mu mujyi ukajya muri Nairobi, I think Mombasa. Ese waba waributse kujya kureba ababyeyi, ababyeyi baba hari ubundi buzima babayemo bwiza, cyangwa se ntabwo birakunda batubwira kugira ngo n'abakunzi bacu, mu gihe nzi neza ko bagira umutima ufasha kandi wifuza ko abantu babaho neza, watubwira kugira ngo nabo tube twababwira babashe kuba babyumva? Muri urwo rugendo rwose ababyeyi nagendaga mbasura nta gihe uretse icyo gihe cy'amezi 7 namaze muri Mombasa, niho ntabashaga kuza kuhita mbasura. Ariko muri ngarutse narabasuye, n'ubu ngubu ndabasura. Ntabwo ubuzima bwabaye bwiza n'ubu ngubu aracyari bubi, ariko njye nizera ko nzabigiramo uruhare kugira ngo buhinduke. Ntabwo ubuzima barimo ari bwiza, ariko njye nifuza ko babaho mu buzima bwiza, kuko n'ababyeyi banjye kandi abizi ko Imana ishobora byose izabikora. Okay, urakoze. Birumvikana buri wese yifuza ko umubyeyi we abaho neza, cyane ko iyo uri nk'umwana mukuru mu rugo uba ufite urugamba rutoroshye, ufite uko wareberera umuryango, ndetse ushaka no kureba umuryango wawe bwite ushaka kubaka. Eric, ndakeka ko nk'uko wabivuze urashaka kubaka urugo, kandi nayo ni inzira ndende, ni ugutangira ubundi buzima bushyashya nabwo iyo bitoroshye. Ariko abakunzi bacu nababwira ku muntu ushobora kuba yamusapotinga kugira ngo ubukwe bwe buzagende neza, kandi n'umuryango we uzabashe kwitabira. Hakenewe transport, hakenewe ya mariage, ni ikintu kigorana nubwo turi muri COVID, ariko hari ikintu byagukozeho kugira ngo mbereke bimwe nababwiye nabararikiye. Yabanza akatubwira uburyo umuntu akeneye kumufasha, uburyo yamubona, n'ubwo ufite umutima wabikora mu buryo bw'urukundo. Ku muntu wenda waba wifuza kumfasha,
kuko burya mu buzima nta muntu wigira niko babivuga cyangwa arigira atakwigira agapfa sinzi ukuntu babivuga gusa umuntu akenera umuntu umuntu akenera umuntu kugira ngo agere ku byifuzo bye uwakenera kumfasha mfite nimero ya telefone 0785 564 201. Wayisubiramo bakabasha kuyumva. 0785 564 201. Ok, mwabyumvishe. Turiho kugira ngo tubashe gufashanya mu kuzamurana muri rusange, cyane ko hari abantu benshi usanga babaye mu buzima bubi cyane nk'iyi COVID, ukabona umuntu biramucanze agiye kunkunda amahoro arasimbutse yiyatse ubuzima kuko byanze, kuko aba yabuze abantu bamusapotinga, abantu bamuba hafi, byamucanga akaba yafata umwanzuro mubi, umwanzuro utari mwiza ukwiye ku buzima. Niyo mpamvu mpora mbabwira ngo iki kiganiro ni cy'ubuzima, impande zose zerekeye ubuzima tugomba kuzikoraho. Ntabwo nizimba mu magambo cyane, kuko nabararikiye ko tuza gukora umuti nk'ibisanzwe wafasha umugabo kugira igitsina kinini, hanyuma ndetse n'umudamu ukeneye kugira amabuno yoroshye cyangwa amabuno manini nawe akaba yabasha kuwukoresha yikoresheje ibiri hafi ye. Nabo dutinda reka tubereke ibyo tugiye gukoresha. Hano dufite ga, murabizi ko ga ari ikintu cya mbere. Dufite isahani, ibi ni ibintu tugiye gukoresha kugira ngo dukore umuti, ndetse aya ni amavuta ya elayo, olive oil I mean, hanyuma kugira ngo dukore umuti wacu. Nyuma y'ubuzima, ubuzima burakomeza. Nyuma yo kubaho nabi ugera ukabaho neza, hari ibintu nzajya ngenda mbazanira abandi bagiye batandukanye bafite ubuzima nabo butari bworoshye, cyane ko buri wese aba yaranyuze mu bintu bitoroshye. Nk'uko ubibona ntangiye kwambara ga kuko ngiye gutegura umuti. Icya mbere nababwiye ngo ni isuku, kuko niyo soko y'ubuzima. Ikintu tuba tugiye gukora ntabwo ari ikintu cyo kwiguhubukira. Udafite ga fata amazi n'isabune ugakaraba, hanyuma koga neza kugira ngo utaza kugira izindi bakteri runaka ukorana mu miti. Rimwe na rimwe ushobora kubikora udafite isuku bitagenda neza, ukavuga ngo narakubeshye, ariko ntabwo mbeshya. Ibintu mba nkora ni ibintu byizewe kandi bizwi. Aya ni amavuta ya elayo nshaka kubereka, hanyuma iyi ni kokombure irasimbura sekisi, unyihanganire. Hanyuma izi ni gombo turi buze gukoresha, hanyuma kugira ngo igikorwa kigende neza. Izi gombo twazironze cyangwa se kokora mu rurimi rw'Icyongereza. Nitumara tugiye gufata rape, turape biterwa n'izo ushaka gukora. Twazironze cyangwa ngo ntizironze, izi ziboneka mu isoko urazigura cyangwa se ukazitera ukabasha kwikorera umuti, kandi cyane ko zitanahenda.
izi ni imbuto zibamo imbere naguze gombo zikomeye ariko wowe nujya kubikora utagenda hari tu araba bafite uzoroshye nazibuze ngura izingi zinazo nta kibazo ureba igombo ifite izikiri ntoya dutoya ziba zitandukanye udutoya rero ntago tugiramo ibintu by'imizi ukuntu niyo mpamvu uri bubone bisa nk'ibigorana ariko ntibigora kandi ikindi wowe udukurikira wowe udukunda wowe utuba hafi mpora nkubwira ngo niba ugiye gutegura umuti ujye ubanza wizere ko ikintu ugiye gukora kiri bukunde kuko nubura kwizera ngo wumve ko ikintu ugiye gukora kiri bukunde unushidikanya n'ubundi ntabwo uzagira imbaraga zo kuba wakora iki kintu ariko iyo wamaze kwizera yuko icyo kintu gishoboka ugikorana umwete ukaba wizeye ko kiri bukunde ariko iyo ubuze kwizera ucika intege aribwo buzima mugenzi wacu amaze kutubwira nawe yigeze acika intege nubwo bitari byoroshye aracyafite urundi rugamba rwo kuvuga ati nkeneye noneho kugira umuryango urumva iyo ucitse intege ugira gutekereza kutari kwiza Casa pedindo a mesa, pedindo o dedo com ngombwa ko turapa zose kuko ni ukugira ngo tubereke uko bibona igombo ziba zinyerera ku bantu babwiye uburyo zikoreshwa n'abadamu barazikoresha mu kuba bazinywa mu kuba ziwaba urwaye ukazikoresha wabibonye ko zinyerera izi zikora akazi kenshi cyane zikorwamo imiti itandukanye akaba ari niyo mpamvu ngiye kubereka uko wazikoresha ukeneye ko igitsina cyawe kikura cyangwa se kikaba kinini apana kwa kundi umuntu akubwira ngo yaba ari umukunzi wawe yaba ari umudamu wawe se akumva wenda akakubwira ati ko ntari kukumva ibintu nk'ibyo ikibazo nawe kandi ubwabo wiyizi ubuze ikibazo ufite cyane ko biba atari byiza iyo umaze rero gukora kurapa umaze kurapa izigombo urafata amavuta ntabwo ahenda ugura ibihumbi bitatu magana atanu wayabonye urayazi akora ibintu byinshi hanyuma akandi gakeya ibihumbi bitatu magana atanu ntabwo ari menshi ukashyiramo aya mavuta ubivanga
umva biba binyerera ariko nta kintu bitwara gusa ukora ibyo uri busige uyu munsi ugakora ugasiga n'ejo nanone ejo bundi ukongera kuko iyo ukoze umunsi ukavuga ngo urabibika birapfa ntabwo ni umuti upfa ntabwo ari umuti ugira utinda kuko urapfa niyo mpamvu iyo ugiye kureba gombo ureba gombo nshyashya zitari gombo zimaze iminsi kandi ndabizi cyane abantu benshi bafite ikibazo kuba narabiteguye nuko mba nabonye feedback z'abantu benshi bafite ikibazo nk'iki kugira ngo nawe aho uri ube wakikorera umuti wagufasha niba tubasha kuwutuma tukawutuma Nigeria tugatuma Tanzania ikabura yarashize biba bigoye kandi ari nawe wabikora ukabasha kuba wagira sekise nziza cyangwa nini wifuza cyangwa se ibyibushye ukirinda agasuzuguro mu rugo suppose ke yari sekise then urafata urabikora hagashira iminota nk'itatu wabivanze ubundi ugafata sekise yawe ugasiga usiga ufota cyane urabona ukuntu ngira ntabwo usiga gutya ngo urekere usiga n'ingufu ugafata ku buryo bibasha kuba byakwinjira mu mubiri ibi ngibi ubikora mu gihe umunsi wa mbere kugeza ku minsi 25 23 mu minsi 23 nibwo ubona eshanjoma ni ukuvuga ngo mu gihe ugitangira ufata akadodo urudodo ni ikintu wabasha kubona hanyuma ibi ni ibintu biri natirere nta kintu byagutwara utagira ngo kuba wasigara ingaruka n'imwe oya nta kibazo wagira ugasiga wamara gusiga ukagarukiza hagannye n'aho igitsina cyawe kirangirira wamara gusiga ubugeja twarangije gusiga urabona ko bigaruka ariko hari imiti hari biba byamaze kujyaho ubundi ibyasigaye ukabibika ejo nanone ukongera wamara kongera ibwo deja umuti uba wamaze kwangirika undi munsi nanone ukongera ukaba wawukora bwa kabiri kongera ukarapa ushobora kugura gombo za 600 ukaba wazikoresha n'icyumweru cyangwa de semaine ubwo rero ushobora kubikora uri iwawe mu rugo hanyuma ugasiga kugeza ku minsi 23 uko ugitangira ufata urudodo ukaba ari rwo ukoresha kugira ngo umenye aho bigeze n'impinduka uri kugenda ubona bitewe n'ibyo uri gukora cyangwa n'icyo ushaka iyo ufite icyo ushaka ntagucika intege iyo ufite icyo ushaka kugeraho wirinda gucika intege ahubwo ugakomeza muri iyo minsi rero uba wamaze kubona ishanjoma cyane ko fizikoma ntabwo uba ubona ko yamaze kugaragara cyangwa se yamaze kubyibuha ariko ufata rwa rudodo ugapima ubona ko hari impinduka ifatika impinduka nawe urebesha amaso yawe yego niyo mpamvu nabibateguriye bitewe n'uburyo ikibazo kitoroshye buri wese cyangwa se buri mugabo umwe bagiye batandukanye bafite iki kibazo ntabwo ari byiza ko umugore wawe yakubwira ko atakibasha kuba yakumva cyangwa se sheri wawe cyangwa hari abantu benshi babipfa nk'iyo ufite umwaku warashatse nk'umugore si umwaku niyo viziyo turimo nta amasugi ni makeya muri iyi minsi muri iki gihe
iyo ari umudamu rero cyangwa se umukobwa uzi abagabo bagiye batandukanye usanga akura navuga akuraburije cyangwa se yaba akabona nta kintu uzi bitewe n'uko hari abazi babasha kuba bafite nyine sexe nini cyangwa se igitsina kinini kibasha kunyura uwo mugore cyangwa se umukunzi wawe. Niyo mpamvu duhari kugira tujye tubabwira ibyo mwakoresha kandi biba byabagirira umumaro, mugire ubuzima bwiza, mubeho neza, mushimisha abo mubana nabo cyangwa se abakunzi banyu. Mu by'ukuri turabakunda kandi turabishimira, tubibutsa yuko mu gihe udukunda, mu gihe udushyigikiye, mu gihe ari ikintu runaka ushaka kutwunganira, ari message watwandikira muri comment, ari like nayo washyiraho mu gihe wakunze ikiganiro, kandi nabwo niba utagikunze ushobora nabyo kubitubwira nta kibazo, hanyuma ukaba wabasha no kuba wakora subscribe mu gihe ukeneye yuko ibiganiro byacu bibasha kuzamuka bikava ku rwego rumwe rukagera ku rundi rwego. Turabakunda rero kandi turabishimira mwe mwese mudukunda, mwe mwese mudukurikira, tubasha kuba twabona uburyo muba mudukurikira, mu buryo muduhamagara, mu by'ukuri turabyishimira. Tubibutsa ko mu kanya hari ikindi tugiye kubereka kandi cyiza kiri uzakurikira iki kiganiro kugira tugire ubuzima bwiza. Naho ubutaha rero Imana ibarinde, kandi icyo mbifuriza ni ukugira ubuzima buzira umuze, ubuzima buzira uburwayi, ubuzima buzira kuba waseba, ndetse n'ubuzima bw'iterambere. Imana ibarinde rero, mwari kumwe nanjye Kamili Dalila, naho ubutaha ciao.